Reka dutigite nishakari. Uzi n'icyongereza? Amba cyane. How are you? I'm fine. How old are you? Thank you. And what is your name? Ewan. Mimi nakupenda. Ilia Embovero, umwari maze ku igare. Eh, nicyo bisobanura. Yego. Okay, koma sava. Ubucura. Ubucura? Nangabire. Oko nuwa mene yo mutimo. So ndi kwigendera gutya gutya bucye mu gace shyushye umujyi mba ndi gushyushye umujyi muye n'umustari ariko sinzi ukuntu yitwa nitwa reka ngufatire witwa nitwa Nsanzibega University inde Nsanzibega University muri chef w'abakarane nitwa Gasimba inde Gasimba Gasimba iyo ngofero wayiguza ngahe ishapo 2400 amarineti ibihumbi bitatu na 600 ubwo yose hamwe nangahe ibihumbi 400 kongera bitatu na 600 urayamase nyine mbwira nangahe yose nteranyiriza 400 kongera bitatu na 600 nteranyiriza ariko nawe Imana irako irako muteranyirize Imana 400 kongeraho cerageza ho kongeraho bitatu atanu nteranyiriza ugenje we nangahe gasi mbese gasi ukorera he nkorera imbere ya kafete rwa mpara nkajya kwikaratira ahangaha kuri filime zawe filime nayigure njyana kugurira ahubwo ndemera ahubwo ngomba kukuremera urumva naheza banza ariko nawe umpe vibe noneho umbwire ndabona umeze nk'abasitari wemera nk'uhe musitari ndakwemeye cyane ahubwo ni mama y'imana rwose uranzi ni ukuri rwose mbwira nawe yawe nje nanjye nitwa MC Buryohe yego rata thank you welcome uzi n'icyongereza amva cyane how are you I'm fine how old are you thank you and what is your name Ewan. Ewan. Mimi nakupenda. Mana go biba byoroshye. Nose gasi. Umwiki. Nwa. Nwa rikeri. Yitwa. Yitwa rikeri yitwa Ewan. Rikeri yitwa cyereka ni nyinshi rikeri ariko ari ko reka nkubwire nwa mitsingi nini eh nwa anwa rikeri yitwa mitsingi nini eh mitsingi ari itsindagira urukundo Gasimba niyo aka yawe barakuzi hano barakwemera abafana barahari barahari rwo uzi kuririmba cyane mbabaro ndirimbe Nebo muhuza wiwacu menyo y'urwererane urwasaya nzakuganiriza bya kigabo ndirimbe zaburakeye nkikiriza nk'amakombe mpererana nk'inyange uzi no kubyina cyane babariro mbyiniremo akantu gatoya iyo ni danse suri kubi nurare we ati nurare we n'iyindi nanakongeza nyongeza tije cyane cyambo cyacebe ya mvanya munini kije kankongeje nindi kora sinziza apopa gapo pali pate yukoba nukuli kagera gimbele yapo bakamela nzije apopa gapo pali bale bale chamote nukuli kagera gimbele yapo bakamela nzije gasi uzi n'igifaransa na faransa ndaze aujourd'hui ra imbovero umwari maje kwigara aujourd'hui il y a imbovero umwari maje kwigare eh nicyo bisobanura yego okay koma sava merci eh ya koma sava le mec nda kuremera ndako none sufite chérie
Ufite umugore? Ufite umugore? Yame. Muyomba yame. Banza umbwire nyine ngwino nyine tugaturangiza. Nyine no turangizanye. Ufite umugore se? Umugore se? Nari mufite abandi baramutwara. Kubera iki bamutwaye? De bu demande pourquoi? Pourquoi? Ndibaza. Kubera iki bagutwariye umugore? Cyane uko nta mafaranga ufite. Ntayo mfite nyine. Nico bamutwarishije? Ntago ari cyo bamuntwarishije. Bamutwariye iki? Ku ngufu bandushije ingufu baramutwara. Bakoze iki? Bakurushije? Bandushije ingufu baramutwara. Wongera imyitozo kugira ngo nduzashaka batazamutwara, sibyo? Yego, rat. Inshallah. Inshallah. Je Paul Ramuzi? Ni wowe ahubwo. Ngaho te yame nawe. Je Paul ufana, mbwira umuhanzi mu Rwanda ukunda. Nkunda? Makanyaga. Yego. Makanyaga Buduru. Aririmba ngo iki? Nsanze urukundo ari rwihita nta kizaruhungabanya uri mu izuru ry'igitego mutarutwa. Gasheri wawe wamwihakanye? Wowe ntabwo namwihakanye. Ngaho yameke bose. Nta kibazo, reka banze ngushimire. Bwira abafana bawe, upepera abantu bawe n'inshuti zawe. Na manager rwose bamwita Steven. Steven. Dore mabuja nguriya bamwita. Nasikugiye mabuja wanjye mute. Dore nini inshuti yanjye Musa. Musa. Dore na koro. Dore inshuti zawe. Mushinga ntaye. Ni nyinshi cyane. Zirenze umusenyi wo ku nyanja. Inshuti zawe zirenze umusenyi. Ni nyinshi cyane. Warabyaye? Ndabafite. Bangahe? Babanga. Ufite abana bangahe? Gasi nyibwirire Mana. Ngwino umbwire ariko njyewe. Utari mu yamba. Ufite ikibazo ni ikihe? Ufite abana bangahe? Cyaboke? Batatu. Batatu. Umwe yitwa? Umukuru bamwita nanjye Baba Ngabonzima Jean de Dieu. Jean de Dieu. Bucura? Bucura. Na Ngabire. Na Nyirabakundukiza. Na Nyirabakundukiza. Bucura bwa. Ok. Gasi, reka nguhe mikoro noneho nkubitaga performance kanyuma nanjye mpite mbirangiza noneho. Akira abahesho. Ugiye kuturirimbira iyihe? Ya kubaririmbira. Ewan. Kigoma. Akira. Aye Kigoma we. Reka dutigite nishakari. Nyoma ya tata. Uko nuwameneye umutima nibirome manyo nuko tubale ngwino tubane. Urakoze Gasi, sibyo? Emergency. So thank you so much and God bless you. Abayita Transit Line MC ni buryo. Hey.